barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tubanje gushimira Imana dusabira amahoro intumwa y'Imana Muhammad, Imana imuhe amahoro n'imigisha. Muri iki gihe dushoje igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani muri uyu mwaka wa 2025, mu izina ryanjye bwite no mu izina ry'umuryango w'abayisilamu mu Rwanda, mfashe uyu mwanya ngo nifurize abayisilamu bo mu Rwanda umunsi mukuru mwiza wa Eid al-Fitr, kandi nifurize uyu munsi mwiza abanyarwanda muri rusange. By'umwihariko nifurije umunsi mukuru wa Eid al-Fitr nyakubahwa Perezida wa Repubulika n'umuryango we. Mwese Imana ikomeze ibarinde, kandi dusaba Imana ko yakomeza kurinda igihugu cyacu, yakomeza kugiha ibyiza ku isonga ingabire y'umutekano. Imana ikomeze iyiturindire, iduhe ibyiza byose n'iterambere ry'igihugu cyacu rirambye.